yabyo inkuru y'incamugongo imaze kumuturukaho igana ku banyarwanda ndetse n'abandi bantu bose baturuka mu gihugu cy'u Rwanda bibereye igota amasimbi, ubwo ndavuga aba diaspora. Ndabasuhuje, iyi ni Intego official. Mu kanya gato tumaze kumva amakuru y'incamugongo avuye ku binyamakuru bitandukanye, nk'ikinyamakuru cyitwa channel yitwa Kigali Showbiz Info. Iyi channel itangaje ko Kenisi yamaze kuvamo umwuka. Kenisi yitabye Imana, akaba imodoka ngo yakoze impanuka ngo bakaza no kwirasa, ariko ntago byizewe. Ngewe nakomeje gukurikirana amakuru mbaza ndetse n'abantu ba hafi yabo Kenisi yakoresheje cyane, Kakoza Nkuriza Charles, bakoranye nawe, abo yakoresheje, inshuti zabo cyane. Nakomeje kubabaza, mfite amakuru yuzuye y'impamo ko uyu Kenisi Kakoza Nkuriza Charles, izi nkuru ziri gutangwa hirya no hino zikwiye gusobanuka kandi byose bikamenyekana binyuze muri iyi audio. Gerageza wumve. Keni, umeze ute? Siku nyingi bila kuonana kabisa. Twaraburanye neza cyane, ariko se umeze ute aho ngaho i Kigali? Byifashe bite na Gasogi iwanyu byifashe bite? Mu kanya gato yamaze kumva inkuru iri kugenda icicikana ngo Kenisi yitabye Imana. Mbonye kuri YouTube mu kanya mbona umuntu channel ntabwo ndi kwibuka neza, ariko ayitwa iki, ariko ndaza kuyireba. Hari umuntu no gutanga igihuha ngo Kenisi yamaze ngo yapfuye. Ibyo bintu bimeze bite Keni? Mbwira kabisa. Ariko nyihanganire kabisa, ntago mba navuze, ariko siku moja tutaonana kabisa Keni. Saa tuko pamoja kama moja, turi kumwe kabisa. Mbwira ayo makuru, nsangiza ayo makuru nanjye numve inkuru niba ari impamo koko, niba Kenisi yavuye mu mubiri, tubimenye tubisangiza abanyarwanda. Asante. Iminsi myinshi cyane. Se bava nukuza, mbese uza ufite ikikuzanye nk'amakuru nta no gusuhuza. Iminsi yaribaye myinshi cyane, nanjye nakabiketse, nta kindi cya akenshi mbese iyo amakuru ni uzumbaza amakuru ukuntu bimeze. Rero n'ibihuha byo kuri YouTube, ni ibihuha, kuko nabajije na sekreteri kandi maze kumubaza, ambwiye ko ari ibihuha. Nta Kenisi ni muzima, ni amahoro. Bya bihuha nyine byo kuri YouTube biza gutyo bikikubitaho, ariko nta kibazo afite, ameze neza cyane, ari free rwose. Aha, ngaho nyumvira n'uyu nawe uko yavuze. Gusa unfortunately byarangiye imodoka Kenisi arimo bayigunze ndetse baza kuyirasa n'amasasu nk'uko mubyirebera. Ibyo ngibyo rero bituma Kenisi agira ibibazo bikomeye cyane. Aha, mu by'ukuri uyu mugabo Kakoza Nkuriza Charles ni umugabo uzwi ku mazina y'impine Kenisi. Ni umugabo w'amazina akomeye cyane, kandi abantu benshi bategerezaho kubona amaronko, cyane nk'aya ma YouTube channels tuba tukirwana kugira ngo turebe ko twagera aho tuva n'aho tugera. Ariko hari abantu bari kubikora nabi, kuko iyi nkuru bari gucicikanya hirya no hino. Ndagira ngo mbabwire ko Kenisi ameze neza, Kenisi ni muzima. Amakuru namaze kuyabaza nk'uko mwamaze kubyumva, kandi nahamagaye hirya no hino bishoboka uyu muntu Keni maze kuvugisha, uwo mudada cyangwa se uwo mukobwa, namamagaye kuri telefone, ntibyakunda. Nashaka kugira ngo ibintu bikore live,
biba ngombwa ko mwohereza ka audio kuri WhatsApp aransubiza, ariko mu nshuti ze yabajije za hafi kuri we akunda no kuba ari hafi y'inshuti cyangwa se abantu bageraho bahura n'umupira w'amaguru muri Gasogi, we ambwiye ko amakuru atariyo. Muri aka kanya rero ndagira ngo mu by'ukuri tumenye ibintu dukwiye gukora mu gihe nk'iki. Hari ama YouTube channels ari kugenda atanga amakuru y'ibihuha, amakuru yo gukura abantu umutima, ariko ndagira ngo nongere ngire icyo nibwira abantu bashya bari kucreya ama YouTube channels ko dukwiye gutanga inkuru z'umwimerere, kuko iyo umuntu ari mushya hano kuri YouTube agatangira gutanga amakuru nk'ayakura abantu umutima, ashobora no kuba yavamo indi ngaruka mbi cyane, haba kuri channel yawe abantu bakagutakariza icyizere, ndetse n'umuntu ushobora kubona iyi nkuru cyangwa se nko muri famiye ashobora kujya kuri YouTube agasangaho iyi nkuru nk'iyi ivuga ko Kenisi yamaze kwitaba Imana, bikarangira akutse umutima cyangwa se akagwa igihumure, nawe akaba yashiramo umwuka kubera kutagira imbaraga zo kwakira iyo nkuru, kuko ntabwo abantu bose basomye bahita babasha kuresista ngo babashe kwihanganira ibi bintu. Hari igihe rimwe na rimwe muzakora inkuru nk'izi z'ibihuha birangira biteje ibibazo kandi uzi kuri gushaka views. Ndagira ngo mbabwire ko Kenisi Kakoza Nkuriza Charles ameze neza, ni muzima, arimo arakurikirana ikipe ye Gasogi nka perezida wa ekipe cyangwa se umunyemari wo muri ekipe, agakurikirana ikinyamakuru cye, itangazamakuru, radio na televiziyo TV1, ibindi birimo kuvugwa ngo yaguye ngo muri Kongo ngo baramurasa ngo M23 ngiratabara. Nyabuneka ibyo bintu ntimubiha agaciro, ntabwo ibyo bintu ari ukuri, ntabwo ibyo bintu bifite ukuri kuzuye. Ndagira ngo rero buri wese aho ari mukomeze kugira uruhare rwo kwamagana aba bantu bari kubesha kuri YouTube, n'undi buze gutanga amakuru wenda yakuye aho ngaho kuri Kenisi nawe akayafata akapfa kubikoramo inkuru ku giti cye. Muze kumenyesha abantu ko Kenisi ari muzima. Ayo makuru yo ni amakuru mpagazeho, Kenisi nta kibazo afite, nta n'ibinyamakuru byigeze bitangaza iyo nkuru, yewe amaradiyo hirya no hino ntabwo bigeze batangaza iyo nkuru ko Kenisi yashizemo umwuka. N'abantu baba bashaka kumushyingura ari muzima, ariko Kenisi ameze neza. Twirinde cyane rero, dukomeze kwirinda kumva inkuru zitagira source, zitagira aho ziturutse. Ndagira ngo rero niba unyuzwe ukumva iyi nkuru ikuremye umutima, wenda wakunda Kenisi, unkandire subscribe, share ndetse na comment, ubwira abantu ko Kenisi ari amahoro. Asante sana.